Hello guys, nongeye kubasuhuza. Umuntu tugiye kurebera hamwe iyi video, tugiye kureba ukuntu wakinjiza email yawe muri telefone. Icyo usabwa niba uri mushyashya ni ukureba iyi video ukagera ku musozo, ukibuka gukanda subscribe, ugasharinga iyi video abantu batanu. Welcome. Icyo usabwa, reba video witonze maze urebe uko bikorwa. Icyo urakora rero, ngwino hano muri Gmail yawe ukoresha muri no website yanditseho Gmail, uraza ube wayikandaho. Ngiyi hano, uyikandeho. Nurangiza uri buze guhita ukanda hano mu nguni, hari agafoto kari mu nguni gatangira izina ryawe, gatangira izina, cyangwa urahasanga gatangira agafoto ya, hashobora kuba warashyizeho ifoto kuri email yawe, niyo irahita igaragaraho. Uraza ugakandeho. Numara kugakandaho, uraza uramascrollinga ujyane hano hasi handitse "Add another account". Nurangiza ukandeho. Nurangiza bahita bakuzanira screen imeze gutya. Urahita ukanda hano hepfo handitse "Other", uhite ukandaho. Nurangiza hano wandikemo iyo email ushaka kuba wagarura, urayandikamo yose uko yakabaye. Urayandikamo yose. Numara kuyandikamo, urebe ko wayanditsemo neza. Iyo email uba ushaka kwimura muri iyo telefone niyo wandikamo ahangaha. Nurangiza icyo urakora, urahita ukanda hano handitse "Next". Numara kuhakandaho, hano barakubwira ati "Personal and personal arms", uhita ukanda hano "Personal POP 3". Nurangiza hano uze wongere uyandikemo, uraza uyandikemo. Hano uraza wandikemo password y'iyi email. Wibuke password ko itangizwa n'inyuguti nkuru. Urayandikamo hano, nurangiza wemeze. Hano ariko iyi password iba itangizwa n'inyuguti nkuru, ni inyuguti nkuru itangira, ahandi ukandika uko bimeze. Urabizi, password ukoresha nawe urayizi. Kashyiremo ngewe iyanjye. Ya, nurangiza kuyandikamo, icyo urakora, urahita ukanda hano handitse "Next". Hano barahita baguha ahantu hameze gutya, baraba bari kukubwira ati byakunze, savinga iyi password yawe kuri email. Nurangiza ukanda hano hepfo handitse "Save", niho urahita wemeza. Nurangiza uhite ukanda hano handitse "Next", utegereze witonze baverifyinge, babanze barebe ko email bayikora recovery ikagaruka muri telefone. Tegereza witonze baverifyinge urebe. Ya hano baratubwiye ati email yarangije manda, yatinze kugaruka muri phone, yatinze gukorerwa recovery. Ahangaha rero urabona ko ahangaha biba bihise bikunda, tukuba dukanze bigakunda, ariko hano kubera batubwiye ati yarangije manda, barayisupurimye, urabona ko bahise batwohereza kariya kapa. Urabona ka twongere tuverifiye turebe. Buriya hari igihe email iba imaze igihe idakora. Iyo email iyo imaze igihe idakora, ubwabo bashobora kuba bayifunga, ariko yo ikora isanzwe iri muri telefone, nta kibazo kuba wayikoresha. Kadutegereze turebe. Ya, urabona ko biranze. Wowe rero yari imaze iminsi ikora, wenda ivuye ku murongo igihe gitoya, uri buze guhita ukandaho birahita bikunda, bifunguke, usevinge, ukore uburyo ki bariya bakweretse. Iyi ngiyi batweretse yuko yabaye expired kubera ko twatinze kuyigarura muri phone. Ya, ndabashimiye mwebwe mwakoze kureba iyi video ikaba igeze kuri uno munota. Ufite ikibazo cyangwa hari ikindi kibazo cyabonekamo, ni uko iyi email yo nari ndi gukora recovery, nyigarura, nyimura, nyishyira muri phone, nyinjizamo, ni uko yari imaze igihe idakora. Kanda subscribe uzarebe uko nzakora iyindi email ikurikira ndi kuyinjiza muri phone, noneho yari imaze igihe ikora, noneho nyizanemo nkwereke yinjiye muri telefone. Ya, nibyo koko, komeza kugira ibihe byiza, ndabakunda, naho ubutaha, bye bye.